Aba nabakora ubucuruzi bwambukiranya imipaka bo mu karere ka Rusizi kuri ubu ngubu bararira yo kwareka nyuma yuko ibicuruzwa byabo bashyiriweho itegeko ry'uko bizajya byorezwa muri Kongo bikagurishwa n'abakongomani kuri ubu ngubu bikaba biri kugurishwa amafaranga adahuye nabo babiranguriyeho akaba ari bimwe mu bikomeje kubata mu bihombo bikabije. Niho babonera gusaba ubuyobozi ko bwagira icyo bwabafasha kugira ngo ibi bicuruzwa byabo bikomeze kuzajya babyicururiza isoko aho basaba ko ryagaruka mu Rwanda. Ibi ngibi babitangarije BTN TV mu mubabaro mwinshi cyane aho batahwemaga kugaragaza ko n'abana babo kujya ku ishuri bikomeje kuba ikibazo mu gihe baba baranguye imari nk'ibihumbi 50 yashyika muri Congo umukongomani akayigurisha 15 kubera katabazi amafaranga yaranguye akaba ari naniho bahera basaba ko iri soko ryabo ryagaruka mu Rwanda umukongomani akajya yambuka mu Rwanda imari akayigurira mu Rwanda nk'uko byari bisanzwe mbere. Ayandi magambo ya Rwanda kuko bari basanzwe ba tukagurirana turi kurebana nahorohereza ibintu ubu umuntu arajya kubona amafaranga yo kwishyura umunyeshuri abakongomani barayariye barayamaze ngunganye batwaye 50 akakuzanira 10 cyangwa 20 nk'abaturage turi abadamu bacuruza ubucuruzi bwambukiranya imipaka bari kutubwira ngo bagiye kuduheza mu inkunga izo nkunga bazaduhereza turi kohereza muri Kongo bakaturya izaba zitumariye ariko baziduhaye dufite aho twicaye nyirizina umukongomani akaza tukagurirana mbona nk'ubone nkamenya ngo mpombye ariko mpombye twacuruza njye nawe nta kibazo ariko nibimara kuvuga ngo bashize icya mbere cyo bagiye kutwica nawe bashizeho viza amadorari 40 ntafite viza sinomotse lese pasi urahagera ngo uvaho ngaho ntabya ngo ngufite mu gihe aboha babo bamakira kuri lese pasi yabo bakaza mu Rwanda bakarangura bakagenda ngiye muri Kongo ngiye guhaha niba ntafite viza sibemera ko njya guhaha ese ubwo buhahirana dufitanye nyina Kongo ni ubuhe nifuza nuko twese bagarura isoko mu Rwanda bakanatuvuganye nimbi bo baratubwira ngo ikibazo cya viza kituruka iwanyu ngo iwanyu nabo batubwira ngo dushireho viza ngo nimunganirwa ngo muzagume iwanyu mu Rwanda tukibaza ukuntu igihugu cyacu cyatwifuriza kuguma mu Rwanda ntitujye guhahirana n'abacu baturanye bakadukoresha inama y'abantu bose n'imodoka zose zijyana imizigo bakavuga ngo nta modoka ku itariki runaka izapakira umuzigo ujyana muri Kongo natwe tukabyumva uwo munsi ntiturangure n'abahinzi tukabanyuzamo tugurishije kuko hazi ntabwo tuzaza kurangwa kuko ntabwo twemerewe kujyana muri Kongo tukabyumva ibyo byiza niba nta viza mfite singiye muri Kongo abana bacumishwe n'inzara kuko bikorera umuzigo bakarya icya kabiri amazu yacu yateshwe agaciro bakodesha abubatse barahombye none murifuza iki turifuza ko ziriya modoka ari zambukira muri Kongo bazihagarika bikaza babifatira ku mupaka kuko byari bisanzwe narya biri mu nyuma umukongomani akaza abifatira ku mupaka cyangwa ni ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Rusizi meya w'akarere ka Rusizi yadutangarije ko icyo abaturage ntawagikoma mu nkokora ahubwo bagiye kubafasha iki gikorwa kikaba cyabasha gukorwa vuba na bwangu iri soko ry'abaturage rikaba ryagaruka mu Rwanda ubuyobozi babafashe biteguye kubafasha 100% rwose cyane ko natwe ubwacu ahubwo tucyifuza cyabo nta n'utagishyigikira kuko icya mbere tuzi ko icya mbere umutekano wabo ntabwo wizewe hariya kandi ikindi dufite naho bakorera ikibazo cya mbere ni uko turabashishikariza gukorera mu Rwanda kubw'umutekano wabo kandi tunabashishikariza ko mu by'ukuri baza bakaza mu masoko yacu arahari amasoko twubatse kandi noneho bakumva ko batekanye kuko icya mbere ni umutekano w'ibintu byose kandi ubuyobozi bw'akarere biteguye kubafasha icyo bakifuza cyose tunabifuriza noheli nziza n'umwaka mushya muhira. Njye ndi Imanishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, mu karere ka Rusizi ku mupaka w'u Rwanda na Congo.
Mucho wakita nk'imyigaragambye abaturage batuye mu kagari ka Gitisi mu murenge wa Bweramana mu karere ka Ruhango bazindukiye ku biro by'aka kagari bagiye kureba umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Gitisi ngo bamubaze inkunga bagenewe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango yo kuza gufasha bamwe mu baturage batishoboye impamvu ngo yayikubiye maze akayijyana mu rugo rwe yinda akayihaba abayobozi bagenzi be ndetse n'abavuga rikijyana muri aka kagari. Iyi nkunga ngo yoherejwe n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango yo gufasha bamwe mu baturage batishoboye ariko bari batunzwe guhinga kuri bari kongo bakaba baragize ikibazo kibiza cyatewe n'izu dufite inzara noneho mukutuha ibyo kurya byafasha abakire bifata abayobozi yego ubu tuvugana mfite umukecu w'imyaka 100 nyamara ntunze nta kintu afite cyo kurya noneho tugiye tubona birimo birafata abifashe ubuzima barahari benshi none se nimba umuntu umwe afata kilo 200 kandi wowe waburaye ntibatusaranganyije ngo natwe tugi natwe tubone ne n'icyo kiro kimwe umuntu twabigenza gutyo iyo basaranganye nibo zo umuntu bakamara tubarize kurundi 10 n'undi 10 yego basi bakabwira ibigori biro 10 bakaguha n'ibishyimbo biro 10 bagasaranganya mu bantu bose basaranganya abantu natwe tukaboneraho wowe baho umuntu ibiro 200 ibiro 200 abimo kintu na kimwe baduhaye ahubwo abayobozi barabyitwariye kwa mudugudu hagiye imifuka 2 y'ibigori hagenda n'umufuka w'ibishyimbo ahitwa kwa mubera bafite buri kimwe cyose cyabatungira umuryango ariko abamerewe nabi nta n'umwe bigeze bareba nabo babahaye ibirija baba banarobanura nkanjye ubwanjye gitifara twibwiriye mu bantu bari bari ku kagari twari kumwe aravuze ngo iyo nkunga ngo igenewe ngo abantu bahingaga ngo bahuye n'ibiza byo guhinga ndamwibarije ntese niba uwo muntu ari we nacagaho inshuro akaba yarahuziye n'ikiza cyo guhinga noneho ngo inshuro ndayica hehe kukijye mutankizemo nanjye ngo mbone icyo kiro kimwe icya mbere ndakodesha mfite abana babiri ndera ninjye ubahagurukira njyenyine nararwaye naheze mu buriri n'ubu nabyutse nawe urabibona kandi ko napfuye nabi ntegereje kujya intunga amaho bahamba hariya hakurya tuzanire ibintu barabyitwara barabirya byari abakire bose twebwe dutahiraho inzara irimo iraturya ubungu kandi abandi bagiye babaha ibiro 200 300 abaturage mu byifuzo byabo bifuza yuko umuyobozi wabo w'akarere kabo ka Ruhango yakora ibishoboka byose kugira ngo abo bayobozi ibyo bakoze babe babiryozwa n'amategeko kuko ngo inkunga bari bahawe atari ko yakoreshejwe bakifuza yuko ngo umuyobozi yakora ibishoboka byose aba bayobozi akababaza impamvu bakoresheje inkunga yari gufasha abatishoboye maze igakoreshwa nabi icyo dusaba nuko dusaba nimba twata nimukagira umuntu mukira kumugaragara gute kuko nubundi niho handi baraduhika umuntu ari umukene hari abakecuru bububa abandi nibatureke yenda twebwe dufite imbaraga twacya no guhingira umuntu sibye no kubira kabyana ariko se nimba umukecuru kuri bamwe nicyo kimwe abayobozi bose nibo bifatika gikomeye turasaba ngo nibura leta iturenganure nicyo yiyongereyeho n'amata ahabwa abana ahabwa abayobozi nibo bayatwara mu ngo zabo aba twifuza ko leta yadufasha ikaturenganura guhera kuri mudugudu akaba yavaho kugeza kuri mutekano akaba yavaho kuko ibigenewe abaturage nibo babyijyanira gitifu akora idepo mu rugo iwe gitifu atubwira umuyobozi akavuga ati abaturage nabo tubahereho bagufinya tureke guhera ku bantu benshi mubwire mera ati abaturage baba barashonje nibyo utanze nibitugeraho neza bigera ku bandi bantu bashanzwe bifashe umunyamakuru wa BTN TV yagerageje ku murongo wa telefone kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango tubabaze byinshi ku by'iyi nkuru ariko kugeza aya magingo ntago baratwitaba ndetse nabwo twabandikiye ubutumwa bugufi nabwo ntibarabusubiza mu gihe batwitabira kwagaruka kuri iyi nkuru hirya no hino mu gihugu abaturage bakomeje gutaka ikibazo cy'inzara bitewe n'izuba ryavuye cyane kubera kubura imvura abaturage n'imyaka bahinze ikaza kurumbira mu butaka mu nkuru umunyamakuru wa BTN TV yagiye akorera mu karere ka Ruhango abaturage bakomeje kugaragariza abayobozi b'aka karere yuko ngo bashonje cyane kuri ubu ari ku buyobozi bw'aka karere bwaje kugenera inkunga bamwe mu baturage bari batunzwe no guhinga ikubiyemo ibiribwa birimo ibishyimbo ndetse n'ibigori none abaturage nanone batangiye gutunga agatoki inzego z'ibanze kudaha abatishoboye ibyo bagenewe ni BTN TV Ngendi Mahoro Samson ahanini mu karere ka Ruhango nibereye mu murenge wa Bweramana mu kagari ka Gitisi ndi mu ntara y'amajyepfo.
ikibazo cy'ubusinzi bukabije gikomeje gutera impagarara bamwe mu baturage batuye mu kagari ka Gikayi umurenge wa Nyamirama mu karere ka Kayonza ngakeshi biturutse ku nzoga z'inkorano abatuye muri aka kagari bakomeje kunywa bikabaviramo kubangamira bagenzi babo bagahera kubasaba ubuyobozi guhagarika abakora izi nzoga bahimba amazina atandukanye arimo navubi bashingiye ku myitwarire igaragara kubaza inyoye yaha bari kugisinzinya yee yee nyaga sumu nimera ko cyangwa abona kaba kabitoki nkanwa ko akubizira nk'izinkorano ya ubona zitaba ugendane zitagenda neza n'umuntu ushobora kunywa nka meza abiri ariko n'ugatazwa n'agatangiye kubyimba amatsi zo gahubwo bazindani mbabwire ko bashobora kubireka ahubwo niba bibananiye bafite kumwe n'ubwo busubiri bari ko bigiye kujya kuvongo bagiye kunywa ntuza vubiwa ariko urabibona ndabibona hari abagore mbande babatembagaraho ubwo nibi dukora sinzi ko kuri noheli batazabigwamo ariko noneho benshi ndababona cyane hari n'utwo yahinze wenda ukabona aradugendanye njye nabwira abadamu bagenzi banjye kandi noneho n'abagabo babo bari kumwe hari n'abasore ibyo ngibyo babyishoramo cyo ugasanga n'abakobwa b'inkumi babigiyemo ikintu nababwira cyo nuko ibyo bintu ari ibiyobyabwenge ibyo ni nibi bajyana kurimbuka nta n'iterambere bibaganishaho inama nabagira nuko babireka bakagendana na vizio turiho mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'icyakorwa iki kibazo kigakemuka ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirama Karurangarewo yavuze ko iki kibazo usanzwe kitagaragaraga ngo gusa hari bamwe mu baturage batangiye kwirara ngo hakaba hagiye gushyirwaho gahunda zitandukanye zo kugenzura ikorwa ry'izi nzoga z'inkorano kugira ngo zifatwe mu cyumweru gishize hari aho namenye banyweye bagasinda bakarwana mpita nkagura inama y'umutekano muri Gasogi narababwiye ko ahantu bazajya hagaragara imyitwarire bazajya bambwira haza namo n'imobilizasiyo y'abaturage ibi aba baturage barabigarukaho mu gihe muri aka kagari ka Gikaya hakomeje kugaragara ibikorwa by'urugomo birimo gukubita no gukomeretsa abenshi bavuga ko bifatiye ku businzi bw'izi nzoga Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Nyamirama.